Murakaza neza kuri Edutainment Official TV, tubagezaho inkuru zitandukanye zicaracara hirya no hino ku isi. Kuri WhatsApp, Facebook, Instagram, YouTube ndetse n'ibinyamakuru, tutibagiwe ko tubagezaho amategeko y'umuhanda, indirimbo zituje, izisobanuye n'indirimbo zo guhimbaza Imana. Yes, noneho narababwiye ngo nta gutinzamo, iyi filime yari ikenewe, ntago natinda. Episode ni iya 10. Sasa urebe ka gakobwa bita Heyimini wa mipanga amaze kuvuga ati: "Njyewe ntago ndi umwicanyi, ahubwo ndi umutangabuhamya. Nabonye umuntu wamwishe." Ndetse n'umukobwa wakoraga muri library, librarian, ibintu nk'ibyo. Ndetse ku ruhande bahise bamuhamagara. 박성훈 형사입니다. 지혜민 씨 맞으시죠? Ndetse ati: "Nitwa John, ese ni wowe Heyimini?" 지서준 Bimeze bite se? 관련해서 연락 Ati: "Nari mpamagaye kuba ikirego cy'umusore bita Samusoni." 용의자로 의심되는 사람을 목격했다는 진술이 나와 Ndetse ati: "Ubwo uriya musore yicwaga, hari umuntu nyine w'umutangabuhamya wabonye umuntu wamwishe." 맞아요. 누군데요, 목격자가? Uwo mutangabuhamya se ninde? 인데 Ni umusore ngo bita ngo wa mipango, nawe nyine ngo yiganye na Samusoni muri high school. 지서준이 남긴 사진으로 Yibutse ukuntu uyu mukobwa yumvise avuga ati: "Natwitse ifoto ya Samusoni, ndangije nsubira ahahise." 과거에 갔었어. Heyimini yahise abyibuka. Dore uwo munsi yari ari kubyumva, yumvise ko ngo hari itwikwa ry'amafoto riba, abantu bagasubira ahahise. 화장실 가는데 가방은 왜? Uwo munsi Heyimini yari ari kumva. Bibutse uyu mukobwa yahoze ari mushiki w'uriya musore, nubwo batavukanaga mu nda, babaga ahantu hamwe. Uwo munsi yamuciyeho, Heyimini ahita acaho ajya kureba ahantu aturutse. Je kureba ahantu aturutse, asanga amaze gutwika amafoto, amaze gutwika ifoto. 어떻게 과거로 가는데? Yibutse n'ukuntu bose yabaga ari kubumviriza, amubaza ati: "Se usubira ahahise gute?" 필름 사진 Avuga ati: "Nyewe mfata amafoto, so ntuza Samusoni yose aba yarafotoye, iyo nyatwitse nisanga nasubiye ahahise." 사진? Ubu yarabyumvise ngo icyamafoto. 사무실 사무실로 간다 그랬어. Ibintu byose yabaga ari kubyumva yabicunze. Nibwo uwo munsi yataye iki, turebe. 할인아. Yewe Soni, utaye ID yawe. Ako kanya bahise bamubwira bati: "Bamaze kuduhereza ubuhamya." 사진. Ahita yibuka ibintu by'amafoto yumvise. Yitegereje iriya ID card, sinzi ngo agiye kuyigira ate. 빨리 좀 열어주세요. Umva, wamfunguriye urugi? 증 한번 Banza unyereke ID yawe mbere na mbere. Yazanye ID hano ku ruhande. 이게 뭐야? Iya ntuza ya Soni. Ah, ubu uyu ni wowe ra? 그럼 뭐 Hatamangeze. 다른 사람이게요? Urumva asa ninde? 사진이랑 실물이랑 좀 Ndetse ko mbona utandukanye no kuri irangamuntu nyine, ni ukubera operasiyo nakoresheje, nakoze isura. 금방 떠드릴게요. Sawa, nta kibazo, reka ngufungurire. Yaje arabeshya ati: "Ngufuri n'iki n'iki yapfuye, mufungurire." Yumvise ko hari ukuntu batwika ifoto, umuntu akagenda ahahise. Namwe muzatwike murebe. 대체 무슨 Muze duhure ahakera tuhisange. Sibyo bifoto atwika ubundi ni bwoko ki? Hey min. Kurikira witonze. Yasanze ifoto hano yamwinjiriye, yaje mu rugo, rangije baza kuyimwiba, ahita agaruka ahantu akorera, ngo hari umutangabuhamya wamubonye umunsi yicaga. Kandi turebe, sinzi wa mipango, wasanga ibintu avuga ari ukuri. Kaje ku ruhande karatwika wapi, sikubita ku ndara. Komeza gutwika mibdo, arimo aratwika amafoto we atarimo, ari gutwika amafoto atarimo. Arangije yajugunyamo ibifoto byinshi, arangije yisanga hahise. Ho! Katurore ukuntu byagenze neza, babitwereke baturishe show. Urebye Yesu we, bya bintu nibyo we yarumiwe. Ni Blue Birthday episode ya 10 ndetse nayo ndacyari directrice agasobanuye. 형사님, 뭐 좀 나왔어요? Nyakubahwa, mwabonye iki se? 자기가 Ese arabyemeye ko yishe umuntu? 신호가 누구지? 몰라요. 아, 그보다 여기 있으시면 안 되고요. 나가서 We wiguma hano, ndakubaza, mwamujyanye hehe? 그런 적 없는데. Uriya musore ntabwo mwamufashe se wamaze kwiba? 그런 적이 없다뇨. Wowe wigeze uzana ikirego hano se? 형이랑 분명히 우리한테 들어온 건 없으니까 Nta raporo twe twigeze twakira, witubeshyera. 일단 나가서 신고 접수부터 하세요. Sohoka ugende utange raporo ahandi hantu. Wowe uno mukobwa ari bumusohore vuba. 형사님! Abapolisi dore ngo barahita bamwihakana, babe tugende idi. 갑자기 막 이상한 소리 하고 Sinzi ibintu abapolisi barimo barambwira. Ese ubundi muri ofisi yawe? 있어? Wambariye ukaza. 나 집인데? Uravuga ibiki se? Ndi mu rugo, mu rugo. 아까 일 생겼다고 먼저 갔었잖아. Si wari wagiye se ngo mu bya bizinesi ngo gwiki ngo wagiye kuri polisi? 우리 김신우 때문에. Nese idi ntabwo twazanye 것도 ngo mipangu. Ubundi si ibintu uri kuvuga ni ibiki? 고등학교 때 죽은 애? Uri kuvuga ngo umushuti wanjye wapfuye imyaka 10 ihise? 지 나랑 지서준이랑 같은 반이었던. 아니, 잠깐. Ariko uretse gato. 걔가 뭐? Uravuze ngo yarapfuye? 다고? 어, 고2 때. Yari ari muri grade ya 11 n'iki gusa ntabwo uri kubyibuka neza. 뭐야? 누구야? 손목 굽고 자살했대. 걔 맞지? Ndetse dore umunsi bamuzana bavuga ati se umuntu wapfuye n'indi. 누가 죽었어. Sasa kumbe yaravuze ati umusore wapfuye ni wa mipangu. Sasa wese yibaza none nimba ari wa mipangu wapfuye, ntuza we mushuti bimeze bite Samusoni? 그럼 서준이는? Itonde, hari impamvu ibi byose biri kuba gutya. Iyo habayeho ngo time travel, hari ikintu kiba. 범인이 따로 있다는 거잖아. Ndetse yahise avuga ati bivuze ngo hari undi muntu wishe Samusoni utari uriya. 게다가 나도 모르는 사이에 과거가 바뀌었다는 건 Ndetse ahahise hahindutse igihe ngiye ntari mbizi. Ese ibintu birashoboka? Mbibutse, hari uwasubiyeyo. 세상. Nsigaranye amafoto atatu, imwe iri mu gitabo, indi 액체 안에 넣어놔. iri mu ikadere, 그리고 마지막 한 iya nyuma iri. Nsigaranye amafoto atatu. 가방 안에 넣어놨어. Twe twari twabonye imwe tugira ngo niyo asigaranye, izindi zari ziri mu bitabo, indi iri mu ikadere. Ifoto arayibuze. Sasa dore uriya mukobwa yemini kugenda muri past ahahise, dore ngo ibintu birahita byicanga, ariko bikamuha ukuri bimwereka ko wabipangwa nawe ngo yapfuye. Kubera iki ifoto ndi kuyibura? Ni ukubera iki hari ifoto imwe ari kubura? Mbibutse niwe watemberaga gusa na Yemini yize umujyi, yamenye ko hari ugutwika ifoto umuntu agacaho. 태운 거야. Hari umuntu watwitse ifoto arangije arayinyiba, yayinyibye arayitwika. Ese uwo muntu ninde? 은성이에게 모든 걸 털어놨다. 마음이 한결 가벼워졌다. 어떻게 과거로 가는데? 사진. 나한테 Ariko ndibutse umuntu nabibwiye ni Idi. 그걸 불에 Niwe nabwiye ko mfata ifoto nkayitwika narangiza nkasubira n'iki n'iki, niwe muntu nabibwiye. 아니야. Oya. 할 리가 없어. Ntabwo ari Idi, ntabwo yabinkora. 그럼 누가 Ninde wundi ubu ngubu wafashe ifoto akayinyiba? 카페에서 수진이를 만났다. Nahuye na Yemini 나 kuri kafe. 수진이 남긴 사진으로 Yibutse n'ukuntu yabwiraga oruga n'iki n'iki, arimo aratekereza umuntu ushobora kuba yamwibye ifoto akagenda. 일단 마지막으로 갔던 곳부터 확인하자. Reka mbanze njye ahantu hanyuma nasuye. Heyimi, 미안해요, 언니. Yemi, mbabarira. None se wadore wanafunze we? Nta kibazo, reba ibyo ureba, nta kibazo. 뭐 되게 중요한 건 Ariko ibintu uri gushaka menya ari ingenzi kuri wowe. 좀 많이 Ni ingenzi maze cyane. 화장실에서 뭘 태우는 적 같은 거 못 봤죠? Ugeze ubona hari utuntu twahiye, utuntu umuntu yaba yatwitse nk'aha hantu batwitse? Ibyo se ni ibiki? 찾아보고 나와. Nta kibazo, ufata igihe cyawe, wenda gutegereza hanze ntaribi. Kumbuye abimenye kare, yamaze no gutembera. Ibintu byose babikuyemo, nta kintu kirimo, ntago ari hano. Kubona atari hano. 맞다. Uretse gato. 이거 아까 떨어뜨리고 갔. Akira, dore wataye ID yawe. Yemi, urakoze pe. 아, 진짜 정신이 없긴 Mwumve ngo nari mpuze, nta nubwo nigeze mbasha kubimenya. Oya, ndabyumva rega, nta kibazo. 도 뭐 발견하게 되면 바로 연락 줄게. Ningira ikintu umenye ejo, no kuri nzahita nguhamagara. Yemi, Imana iguhe umugisha. Ngaho nawe taha. 봐. Nawe witonde. Sawa, yego. Mukobwa ibintu byose yamaze kubipanga, byarangiye. Arebye abona akandi gapuberi hano hanze. Gapuberi hano ku ruhande hari agafoto k'agace katakaye, agafoto k'agace katakaye, bigaragara ko uwanduriye ko yakibagiwe. Uyu arabitekerezaho: umuntu wanyibye ifoto ninde? Umuntu wagiye ahahise agatuma ibintu byose bihinduka ninde? 혜민 언니? Ni Heyimini se? Atangira kubyibaza. 섣불리 판단하기엔 Oya, ntago nahita amushinja, nta n'ikimenyetso mfite, ntago ari we. Ku ruhande arasoma amakuru, umwana wigeze kwiyahura. 자살이 아닐 수도 있다는 거야? Bivuze ngo ntago yigeze yiyahura. Arabyitegereza, fata diary yiwe. Aritegereza raporo zose zagiye zitangwa. 똑같이 손목을 그었어. Ese kumbi yikase n'ukuboko? Uriya yagiye asa naho ibintu byinshi yabihinduye, bimwe yanabyibagiwe. 서준을 죽인 범인이 한 짓이라면 Ati nimba umuntu wishe Samusoni ari nawe wishe wa mipango, 분명 과거의 흔적을 남겼을 거야. Bivuze ngo hari amakuru nshobora kubona, nshobora kubona akantu gato nkahita mbibona. Nawe yahise asubira ajye kubishakisha. Mbibutse Heyimini, mbibutse gatoya, Heyimini yamaze kumenya ko hari umutangabuhamya ngo wamubonye. Arangije asubira ahahise, aragenda ahita ajya kwica nde? Ahita ajya kwica wa mipango. Uyu nawe yahise asubira, yaravuga ati nimba umuntu wishe Samusoni ari nawe wishe wa mipango, nanjye ninsubirayo nshobora kuba hari ikintu ndi bumenye. Bahise batuzana hano ku itariki 9 z'ukwa gatandatu. 죽은 다음 날. 야 월이! Nyuma yaho ntuza yari amaze gupfura musore. 그러니까 치사하게 혼자 가냐? 하루 전. 아니었어, 김신우. 뭐가 아니야? 김신우가 Ibyo bishatse kuvuga iki se? 널 죽인 범인. Ese waba wari ubizi ko wa mipango atari we wakwishe? 하는 사이에 Biriya bimenyetso byose wampaye. 쫓아갔어. Hari umuntu winjiye mu rugo anyiba amafoto, ahita agaruka hano aza kwica 죽인 범인이 aza kwica wa mipango. 너랑 완전 Kandi uwakwishe niwe n'ubundi wamwishe, ndetse mu buryo yakwishemo. 살이 아닌 타살로 수사가 진행됐었어. 결국 용의자가 증거 부족으로 풀려났었지만 잠깐만. 근데 왜 굳이 김신욱이 Kubera iki se yishe wa mipango? Ni ukubera iki? 대신 범인으로 잡혔을 텐데? 내 생각엔 아마 Njye ntangiye gutekereza. 폭탄이라 생각했던 것 같아. Yabonaga ko uriya musore ashobora kuzamuvamo. 10년 전 사건을 깊게 파고들 일도 Bivuze ngo uwa mipango aramutse adahari, abapolisi ntabwo baperereza ikirego cyabaye imyaka 10 yose yagiye, byahise nyine birangira. 없었을 거고 또 어떤 진술을 할지도 모르는 거니까. Nta muntu n'umwe wamenya statement wa mipango yatanga. 범인이 Kuki wagarutse se? 살인을 저지른 게 맞다면 Nimba uwo mwicanyi yagarutse ahahise akaza kwica wa mipango, 분명 자기 의지와는 상관없이 학교 어딘가에 흔적을 남겼을 거야. Ibyo byose ntabwo yabura akantu ata hano ku ishuri ku buryo nahita mvumbura uwo ari we. 이명 소리. 언제 울릴지도 모르는 이명을 범인은 몰랐을 거야. 분명 실수했을 가능성이 커. Turebe, akenshi ubundi akunda gusiga amatwi y'umuntu asa ubururu ukuntu. 사람이라면 갑자기 부자연스러운 행동을 했을 거야. 내가 그랬던 것처럼. Uwo muntu usa ubu ntabwo azajya agenda agaruka agakora ibindi bintu byinshi bitari byiza. 일단 영상부터 확인해 보자. Turebe, tugende tubanze turebe videwo mbere na mbere. 어? Dore kugera hano bimeze bite? 없어. Appareil ntayihari. 분명 여기다 놨었는데. Kandi nese ko nari narishyize hano hejuru, appareil baragiye barayibura. Uwagarutse yaje ari umuhanga cyane. 가져갔나? Bayitwaye, bayibye. 범인이? Yatwawe n'umwicanyi ubwo ngubwo, ariko 우리 말고 아는 사람이 twembi babiri. 이라도 한 거야? Yibutse ko nande na Idi yari yayimubwiye, amubwira ati ni inkuru ndende n'iki n'iki. 범인을 Kugira ngo mfate umwicanyi ngomba kujya ahahise, 캠코더를 숨긴 nkajya guhisha video recorder muri photo studio. 하고 10년 후에 나한테 Arimo arahita atekereza ko Idi ashobora kuba yamuciye inyuma agahita agenda, kuko niwe yabwiye ibanga ko agiye gusubira ahahise. 이가? Ati ese ubu ni Idi Kabaka wabikoze? 찾아보자. 칼이나 Dushaka ibindi bimenyetso nk'icyuma cyangwa ikindi kintu. 음료 안에 졸레틸 주입 가능성. 졸레틸병! 졸레틸? 동물용 마취제인데 Icupa rya ya drug nicyo niryo bagukoreshejeho, uwo muti niwo bagukoreshejeho umunsi nawe wapfaga. 나름대로 착하게 살았던 것 같은데 Yewe, naketse ko nari umusore mwiza rwose, 아니었나 보네. ariko bigaragara ko ntari we. 네가 나쁜 게 아니라는 거 Ntabwo ari uko wari umuntu mubi, iyo si yo mpamvu. 가자. 얼른 범인 잡아야지. Tugenda tujye gufata umwicanyi, tubanze tumenye uwo ari we. Uwo mwicanyi yahise agaruka ahita yica nde? Ahita yica wa mipangu kugira ngo atazamubangamira muri pereza. Atazamubangamira. Bano baje hano muri poubelle, bazi gushaka buri kimwe, barebe nimba hari ikimenyetso babona, amenye se umwicanyi turagendana amba iruhande umwicanyi bimeze bite. Basatse ahantu hose. 뭐해? Ase mwana uri mu biki? 내가 Sha, hari ikintu nyine nabuze. Okay, sa hano mu myanda baremera, bajya mu myanda barasaka. Blue Birthday episode ni 10. Uyu yarangije aza hano ku ruhande, babuze ikimenyetso na kimwe. Geze aha ibonye akandi gapuberi, turore, abonamo ka gacupa. Samuso, urakabonye? Nakabonye, dore ngaka. 신고하자. 잠깐만. Uretse gato, kubera iki se? Uretse gato, yatangiye kwibuka Heyimini utuntu amaze igihe yikora, bigenze biti. Arabizi, umuntu umara kunywa coffee yarangiza agakombe amaze kunyweramo kano ka izajenike, yarangiza kukanyweramo agahita agahinda gutya neza gutya yagahinnye. 아니야. 아무것도. Oya, ntacyo. Yanze guhita bimubwira, yamuketse. Yamuketse. 진짜로 혜민 언니가 한 건 아니겠지? Ese uko bya nyabyo ni Heyimini wabikoze? 우리가 할 수 있는 건 다 했어. Twakoze icyo twagombaga gukora, sibyo? 캠코더 찾아보자. Tugende basi yo kureba video recorder ko tuyibona. 응. Nta ribi nyine, yatinye kumubwira. Uriya amufata nk'umuryango, amufata nka mushiki we, amufata nka mushiki we, ariko uyu yabiketse ate se koko ni wowe? 좀 하라고. Ese mwana wagiye wiyoroshya? Si ubwa mbere dufatanye mu biganza. 하나 잡은 거 가지고 그러냐? Bitwaye iki se gufatana mu biganza? 잡은 거? 그래. 우리 10년이나 사귀었는데 이 정도면 Nabirenze ko tumaze imyaka 10 se dukundana, se bitwaye iki? 10년? Imyaka 10. 아. 헤이. 10년이나 사귄다고? 우리가? Ntabwo nakizera ko no mu myaka 10 twari dukundanye. Bivuze iki se kandi? 너가 나 진짜 좋아하나 보다. Nyine urumva nyine uranyemera cyane, urankunda. Oya, ariko we noneho unkunda kurushaho. 그 말이 떠오르는 걸까? 조심해요. 지난 일 함부로 건드리면 Ndetse aha ku ruhande yibutse amagambo uyu musaza yamubwiye ati: "Wa mukobwa we, nuhindura ahahise uzajya uhura n'ibibazo bikomeye, hazajya haza ibibazo." 큰코 다쳐요. 그건 뭐 말 안 해도 불행해져. N'imyaku. So, 피할 수 있을지. hazajya ibibazo bikomeye n'imyaku. Ndetse uko aje ahahise, 우리에게 닥친 buri munsi haba ikibazo, haba ibintu by'imyaku, yewe impanuka reka sinakubwira. Katurori. 어떻게 Ndetse aribaza ati: "Se Mana y'isi n'ijuru, n'ibiki ndi gukora?" Yewe sa Samuso we gayungu.